Hi Rwanda, mumeze mute ni wa muhungu wanyu muhire psychologist tugarutse ikiganiro cyacu Psychology for Better Life cyagarutse tukomeje kubashimira ko mukomeje kudutega amatwi ndetse munatwereka ko turi kumwe nibyo twiyemeje kwita ku buzima bwanyu cyangwa se kwita ku buzima bw'abanyarwanda binyuze mu kubasangiza amakuru agiye atandukanye cyane cyane ubuzima bwo mu mutwe ibikarushaho kumera neza ubuzima bugasagamba ibintu bikagenda neza. Uno munsi reka tuganire mu kiganiro cyacu Psychology for Better Life tuganire kuri bya bintu bitanu bukwiriye kumenya ku ngingo zigeze zitandukanye tugenda tuganiraho. Uyu munsi rero mbazaniye ikintu bita PTSD cyangwa se ihungabana. Ubundi ihungabana cyangwa se iki gikomere umuntu agira bitewe n'ubuzima yanyuzemo bugiye butandukanye bugoye bikamusigira ibikomere ku mutima bimubuza amahwemo mu buzima bwe bwa buri munsi ari ryo hungabana. Ni ikibazo gikomeye cyane hano mu Rwanda bishingiye ku mateka twanyuzemo ya Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 tudasize n'ibindi byago abantu bagenda bacamo. Rishobora kuba ari ihungabana rishingiye ku manuka umuntu yagize, rishobora kuba ari ihungabana rishingiye ku bikomere by'umubano wanyuzemo utaragenze neza, rishobora kuba ari ihungabana rishingiye ku guhohoterwa ushobora kuba warakorewe. Ibyo byose rero iyo bije bigaca ku muntu bimusigira ibikomere ku mutima bikaba byatuma ubuzima bwe burangwa no kutabaho neza no kutanyurwa cyangwa se kutakira iyo mibereho igoranye aba yaraciyemo bigatangira kumwangiriza ubuzima bwe bwa nona. Bya bintu bitanu rero mu kanya ndaje tugaruke duhere ku kintu cya mbere turebera hamwe ibi bintu bigera kuri bitanu kwe kumenya ku buryo bwo guhangana cyangwa se wasobanukirwa ihungabana. Twakwibaza tute se ibikomere umuntu ahura nabyo mu buzima byakira? Ikintu cya mbere cy'ingenzi ukwiye kumenya kuri ino ngingo mu gusobanukirwa ihungabana ni ibimenyetso biranga umuntu wagize ihungabana. Ese umuntu wagize ihungabana arangwa n'iki, agaragazwa n'iki, niki kizamura ihungabana? Twabibonye ko ibikomere umuntu yaciyemo, ibintu bijye bitandukanye bigoranye bihangayikishije umuntu yaciyemo bimuhaho ariko bikamusigira ibikomere ku mutima. Ihungabana rero riza rishingiye kuri ibi bikomere umuntu aba afite. None ni ibihe bimenyetso biranga umuntu wagize ihungabana? None niki kiba nk'imbarutso izamura iri hungabana rishingiye kuri bya bikomere by'ahahise? Ngibyo ibintu ubukwiye kumenya kwikubitiro, ngibyo ibintu ubukwiye kumenya kwikubitiro kugira ngo umenye nimba koko uri kugira ikibazo cy'ihungabana. Bimwe mu bimenyetso ntago ndiguze kubitindamo cyane, ariko hazamo kubona amashusho ajyanye n'ibikomere waciyemo cyangwa se n'ibibabaje waciyemo, hazamo kugira ubwoba bwinshi cyane, hazamo ibintu bigiye bitandukanye, kumva wakwiheza, kumva wahunga ahantu hakwibutse ibyo byakubayeho ukahagendera kure. Ibyo byose ni ibintu bishobora kukwereka ko uri kugira ikibazo cy'ihungabana. Igihe utangiye kumva wahunga cyangwa se wagira ahantu haguteye igikomere cyangwa se haguhungabanyishije ukumva wahahunga, ugatangira kugira ubwoba, ugatangira kumva wihebye, ni ikintu gikomeye cyane ukwiye kuzirikana ukavuga uti uko biri kose nshobora kuba mfite ikibazo, reka ngane umuntu ushobora kumfasha. Icyo ni ikintu cya mbere uba ukwiye kumenya. Ubwo ngubwo misena nababwira ikintu kiba nk'imbarutso kugera ahantu habereye icyo kintu akenshi bikunze kugaragara nk'imbarutso yibutse umuntu ikintu, ari nabyo dukunze kwita traumatic event. Nimba wenda ari amateka mabi ya Jenoside waciyemo, Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 ukagera ahantu wenda habereye ibyo bibazo cyangwa se ahantu waburiye abawe, ahantu biciye abawe, ahantu baguhemukiriye nawe, icyo gihe hari igihe hashobora kuhita hazamura ryahungabana. Bishobora kuba ari umubano mubi wanyuzemo, wagerageza guca mu wundi mubano ugatangira kumva uhangayikishijwe nabyo. Ibyo byose aba ari ihungabana riri gushingira cyane ku byakubayeho ahahise hawe. Hanyuma ikintu cya kabiri ukwiye kumenya ni ubufasha twavuga ko bufasha abantu bagize ikibazo cy'ihungabana. Ese igihe watangiye kugaragaza ibyo bimenyetso, igihe watangiye kumva wahunga cyane, igihe watangiye kumva ufite ubwoba bukabije, niki wakora? Igihe watangiye kumva wihebye cyane, niki wakora? Ese ni gute wakwifasha? Ese ni gute ibi bibazo cyangwa se ibi bikomere bishobora gukira?
Ikintu cy'ingenzi bakunda gukoresha abahanga mu byo kuvura ibijyanye n'iri hungabana ni ugutangira kumenyereza umuntu guca mu byamuhangayikishije nimba ari aho hantu habereye ibyo byaguhungabanyishije ugatangira kugerageza kuhanyura nimba ari abantu baguteye ibyo bibazo ugatangira kugerageza kubiyegereza kugira ngo umenyere isi nibyo ibikomere byarabaye ahahise wahaciyemo hagoranye uca muri ibyo bikomeye ariko ubuzima bwa nonaha ukwiye kubaho mu buryo bwiza kandi buguha ibyishimo niyo mpamvu rero iyo bagiye kugufasha bagerageza kugufasha gufacinga cyangwa se kurebana na cyakindi cyaguteye igikomere kugira ngo ugice amazi kugira ngo wumve ko ntacyo kigitwaye cyane cyane ku bungubu uburi mu buzima bwiza ariko nanone kubera ko ryahungamana riba riri gushingira ku byahahise bigatuma usubira muri crise ukamera nabi igihe rero utangiye kumenyera bya bindi biguhungabanya ubuzima buri kugenda neza nicyo tukunze kwita nka trauma focused therapy cyangwa se ubufasha buza bwibanda kuri cyakindi cyane cyaguhungabanyishije kugira ngo ukimenyere kugira ngo ugice amazi kugira ngo ukirenge ukomeze ubuzima bw'imbere ikintu cya gatatu cy'ingenzi hari n'ubundi buvuzi butangwa nacyo ni ikintu kuye kumenya ku kijyanye n'ihungabana buri muntu wese ufite ihungabana ashobora kwegera muganga mu byo buzima bwo mu mutwe ushobora kuganira n'umutherapist ukamubwira hahise hawe ukuvuga hahise hawe ukugerageza kwikuramo ibyo byahahise hawe ukagerageza kubibwira muganga mugerageza kureba buryo ki ntangaruka byagutera ubu ngubu ahubwo ukabirenga ugakomeza imbere ibyo byose rero ni ibintu bishobora kugufasha cyane ko umuntu wagize ikibazo cy'ihungabana buriya agiramo n'indwara y'agahinda gakabije atangira kugira agahinda bitewe n'uko aba ameze cyangwa se n'ibyo bitekereza aba yifitemo bishobora gutangira gutuma agira agahinda gakabije rero ubu buvuzi cyangwa se kuganira na muganga n'umutherapist bigufasha kumera neza bigufasha gukira n'ibyo bibazo bindi bishobora kuza biherekeje cya kibazo cy'ihungabana ubuzima bukamera neza bishobora kuba agahinda gakabije bishobora kuba ubwoba ndetse no gukoresha ibiyobyabwenge iyo rero uvuganire na muganga ibingibi byose ntibiba hanyuma ikintu cya kane cy'ingenzi nuko nkuko nari mbivuze nyine ntago ngitindaho cyo nubundi kiragaruka kuvugana na muganga icyo muganga gufasha iyo umaze kumubwira ubwo buzima waciyemo bugoranye bitewe n'uburyo avuramo n'ibyo akoresha nk'umuganga nyine ntago ndibuze kubijyamo mutangira gutera intambwe gusa bizafata ibiganiro byinshi bigiye bitandukanye ntago muganira mu kiganiro kimwe ngo uburakize cyangwa se bya bindi biguhungabanyishije biguhangayikishije bibe biragiye oya ahubwo muzafata umwanya uko muzajya mugenda muganira niko uzajya ugenda umenyera ubuzima busanzwe urimo hanyuma na bya bindi byaguhungabanyishije ubitera umugongo ubuzima bukomeza cyane hanyuma ikintu cya nyuma ngiye gusorezaho kuri ino ngingo ikintu cya nyuma ngiye gusorezaho nuko burya uko ugira umuhate wo gukira cyangwa se wo kumera neza niko ihungabana rigenda rigabanuka uko ugira umuhate ugenda ugira ubudaheranwa uko ubudaheranwa bwawe buzamuka niko bya bindi biguhungabanyisha ugenda ubica amazi nk'uko nagiye mbivuga nk'uko ariyo termine nagiye nkoresheje guca amazi rero ibyo bikomere byahahise ni intambwe ya mbere yo kugira ubudaheranwa ibyabaye byarabaye ariko nanone yego uri kubabara ariko nanone ikintu cy'ingenzi nuko burya ubirenze ukabitera umugongo bishobora kukubakamo izindi mbaraga zo kureba imbere ukavuga uti ubuzima burya bwakomeza kandi ubuzima buraryoshye iki ni ikiganiro Psychology for Better Life nta bintu byinshi turi buze kuvuga kuri iyi ngingo iby'ingenzi nabivuze n'ibyo bintu bitanu hanyuma nakubwira ngo ukeneye kuganira n'umutherapist ushobora kutwandikira unyuze kuri adresse tuba twashyize aho munsi kugira ngo dutangire kugufasha kuguhuza n'abantu bashobora kugufasha b'inzobere babyigiye bashobora kuba ari abo ku bitaro bya leta cyangwa se ibitaro byigenga bitewe n'aho uherereye cyangwa se bitewe n'ibigushobokeye ntago byakugora kubona umuntu mushobora kuganira ku by'ihungabana ryawe ku by'amateka yawe yahahise ari kugutera ibikomere bya nonaha ikiganiro cyacu rero nakagaruka ntaguri wenyine turacyari kumwe naho ubutaha ciao ciao.